Valabak. Ikindi nanibagiwe nuko mama Joshua yari arwaye na Joshua cyane, ariko uyu munsi ni bazima bakize, bafite ingufu bameze neza. Joshua yagaruye apeti, nibwo nagezeyo birambabaza kuko n'umwana ukunda ubugari cyane. So nagezeyo usanga Joshua yananiwe ubugari, numva ngiye nko kurira. Ariko ubu arimo arabukubita ntave ku meza rwose. Rero ndashima Imana ko Imana yabakijije. Rero reka dusenge ijambo tugiye kwakira muri uyu mwanya, hanyuma twiyegereze umukozi w'Imana kugira ngo tuganirize. Reka dusenge dushima Imana muri ibyo byose yakoze. Data turagushimiye, Data turaguhimbaje, tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwinshi, tugushimiye uburinzi butangaje wagaragaje ku buzima bw'abana bawe, ku buzima bwacu muri uyu mwaka wose. Mwami, twahuye na byinshi bikomeye, twagize ingendo nyinshi, twahuye n'amatake menshi y'uburyo bwose, indwara zitandukanye, ariko ibyo byose Mwami waraturinze, utubera Imana. Nta n'umwe muri twe twaguze, nta n'umwe muri twe warwaye ngo aje mu bitaro arembe. Ibyo byose turabigushimiye Mwami, kuko wakomeje kuturinda. Rero tukuzamura icyubahiro Mwami. Uyu mwanya tugezemo kumva ijambo, turasenze kugira ngo uganirize imitima yacu, ukoreshe umugaragu wawe kugira ngo tubashe kumva icyo waduteguriye kuri uyu munsi, twibuka dusoza umwaka kandi tunibuka kuvuka k'umukiza wacu Yesu Kristo. Rero ganza muri twe, natwe tugiye kumva ijambo, duhituze kugira ngo tubashe kwakira icyo waduteguriye muri uyu mugoroba. Rero tugukomeye amashyi kuko urabikwiriye, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Komera Imana amashyi kwakira umugaragu wayo. Yesu ashimwe. Ndabasuhuje ngo mugire amahoro y'Imana mu izina rya Yesu. Kandi ndabifuriza Noheli nziza n'umwaka musha muhire wa 2021. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Umwanya wagiye, naje nari gushima Imana, ariko ndabona amasaha yacu yashize cyane, kandi ni byiza ko tugira umwanya mwiza uhagije wo kumva ijambo ry'Imana. Rero ndagira ngo duze twisha mu ijambo, ibindi turaza kubisubika, tuzoshime dimanche nabwo tuzatukiri muri bonane. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya ibice 9 n'umurongo wa 5. Kadere ku murongo wa 5 dusome mu izina rya Yesu. Yesaya 9 n'umurongo wa 5 aravuga ngo, nuko umwana yatuvukiye, duha umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, mujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Gutegeka kwe n'amahoro bizagwirira ku ntebe ya Dawidi n'ubwami bwe bitagira iherezo, kugira ngo bibukomeze, bibushigikize guca imanza zitabera no gukiranuka, uhereye none ukageza iteka ryose. Ubw'ibyo ngibyo Uwiteka Nyiringabo azabisohoresha umwete we. Amen. Dusome kandi Yohana ibice 3 n'umurongo wa 16. Ndibaza kucambitswe turakizi cyane, ariko nifuje gukongera kugisoma. kandi Yohana ibice 3 n'umurongo wa 16 aravuga ngo, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Cyumweru gishize twaraganiriye, turi kodinga inyigisho kugira ngo tutabanye
bazazumve, ariko tugeze mu rugo dusanga twafashe ubusa. Ni nka kujya kwa ba Petero na bayorobye bakarara barobye rwose ugaca nta kintu bafasha. None pasiteri niwe wogera hari kongera ukareba gusa ko bihagibara gusa, icyo kiraba gihagije kugira ngo inyigisho zacu, urumva abari mu rugo, abari muri voyage, abo bose ntibigeze bumva inyigisho twaganiriye. Kandi buriya ni ikintu gikomeye cyane gutakaza inyigisho, kuko nta rikodi dufite z'ibintu twize ku cyumweru bishize. Yesu ashimwe. Ibizumweru bibiri bishize twagumye kuganira amakuru ya Yesu, twaganiriye Yesu uwo ari we, twongera kandi kuganira icyaranze Yesu niki. Yesu tuzagusanga yaranzwe n'ubuzima bwo gusenga. Tuza kuvuga yuko uyu munsi wa Noheli twayizihije ku cyumweru wa kane ushize, ariko abo twabanye aho twasengeye twagize umwanya wo kumva ijambo ry'Imana n'abandi bakozi b'Imana ba hano duturanye hariya. Ariko noneho z'umwihariko uyu munsi ndagira ngo dufate umwanya kandi mu minota mike isigaye tuganire kuri Noheli. Yesu ashimwe. Kandi uyu munsi wa none Imana yashatse ko dusobanukirwa Noheli n'umumaro wayo. Amen. Muzukuri mumbabarire mbe kubivugaho bukeya, ntabwo ntwara umwanya munini, ariko hari uburyo muri iyi Noheli nahishuriwe kandi numva nongeye gukunda Imana. Iyi Noheli hari ikintu Imana yamishuriye cyitwa gutanga. Amen. Noheli irangwa no gutanga, cyane cyane iyo turebeye ku Mana yatanze umwana wayo Yesu, iramuduha umwana w'ikinege yari afite kugira ngo aze ku isi aducungure. Ibindi byose yari yarabiduhaye, ntabwo twari tubuze. Icyo twari tubuze ni umuntu uza kurangiza imirimo yari ituruhije y'ibyaha n'ubutambyi bwa buri munsi budashira. Yesu rero Imana iramutanga kugira ngo aze ku isi aducungure. Ndagira ngo tuje rero muri aya magambo dusome mu gitabo tuza kwifatisha cyane cya Hoseya ibice 4, wenda biradufasha kugira ngo dusobanukirwe n'impamvu y'ijambo ry'Imana. Hoseya 4:6 haravuga ngo ubwoko bwanje burimbuwe buzize kutagira ubwenge. Ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi. Ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe nanjye zibagirwa abana bawe. Noheli pasiteri yabivuzeho bukeya. Noheli niwo munsi mukuru ku isi wizihizwa n'abantu benshi. Kuri Noheli niwo munsi abantu n'abadafite ibyishimo bagerageza kubishakisha. Kuri Noheli n'umuntu udafite icyo kurya aragerageza kuri uwo munsi akarya. Kandi uyu munsi wa Noheli ndetse n'abatizera umwami Yesu barawizihiza bakarya bakanywa, ndetse yewe n'abataje gusenga uwo munsi wa Noheli bakaja gusenga ariko bahagaze bategereje gusa ko basohoka bakaja mu mafete kurya kunywa kuzina, ndetse ntibazina n'izindi ndirimbo zihimbaza Imana, bakabyina izindi ndirimbo z'isi kubera yuko ari Noheli. Amen. Donc uyu munsi wa Noheli ni umunsi uyobeye abantu cyane, kugeraho uyu munsi n'abakristo bayobeye ntibawuzi benshi. Buriya ibintu by'imigenzo by'imico za tradition ni ibintu byiza, gusa nuko hari abantu babikoresha nabi. Umuco uba ushingiye ku bintu z'ukuri. Umuco w'iwacu ushingiye ku bintu z'ukuri, ariko urashobora gusanga ubu ngubu ibintu byinshi by'umuco tubikora nabi, tubikora gusa, ariko mu by'ukuri umuco usanga kenshi ushingiye ku kuri. Iyi Noheli nayo rero isigariye ku muco gusa, kwizihiza kuvuka kwa Yesu, ariko abantu ntibashaka kumva inkuru za Yesu,
bakuze Noheli, ntibashaka gukora ibyo Yesu ashaka, ntibashaka kumenya neza ibyimbitse bya Yesu, ahubwo barashaka kuwukoresha gusa nk'umunsi wa konji, nk'umunsi wo kurya no kunywa no kwinezeza n'ibindi n'ibindi. Ndibaza ni bande bantu bari ku isi basobanurira abantu Noheli? Isi turimo none iyo igenda itujana muri sisiteme yayo, kandi natwe abatizera kutabimenya tugakurikira tugakora ibyayo, tukumva ni Noheli nyine, tukumva ni bisanzwe, tugakora iby'isi ishaka. Ariko impamvu nyamukuru ya Noheli niyo nshaka tugira tuganire. Impamvu kubera iki Noheli ibaho? Amen. Impamvu Noheli ibaho, impamvu Yesu yaje, icyatumye aza, icyatumye avuka kuriya, icyatumye bigenda gute kuva mu isezerano rya kera rigashira ryose Yesu ataraza, ni ukubera iki Yesu yaje atinze. Abantu baratanze, abantu barapfuye, abantu Imana yarabishe benshi bazize ibicumuro, nta mbabazi, ibitambo byinshi, abatanzi barakoze umurimo w'ubutanzi iminsi kirekire cyane. Noneho Yesu araza, ariko iyi Noheli bite byayo ko abantu bayifashe ukundi? Ndagira ngo mbere turaje aho ngaho, nta bandi bantu bari ku isi bagomba gusobanura neza ibyo kuvuka kwa Yesu uretse itorero ry'Imana. Twebwe agence iri ku isi ihagarariye Imana ni twebwe. Igihe cyose rero dutaye inshingano zacu n'abambasaderi bahagarariye Imana ku isi, tuzasa n'isi, tuzakora iby'isi, tuzagenda nkayo. Bibiliya itubwira amakuru ya Satani mu ijuru akitwa Lusiferi. Ndabigire ngo nihuta bukeya cyane. Mu ijuru Satani, Lusiferi yari marayika w'umuco. Imana yari yaramufasha imurutisha abandi bamarayika, imuha ubwiza, imuha amajwi yose, yarazi kuririmba, yaramurikaga mu ijuru. Turabizi ayo makuru cyane. Ngo ariko noneho muri kwa kwiyumva, muri cya cyubahiro, muri bwa bwiza, Satani arebye uburyo afite igurupe nini y'abamarayika bamuyobose, ngo yishira hejuru, ngo yumva yororesha nk'Imana, ngo azamura intebe ye, ngo ashaka kugira ngo ireshe n'Imana. Imana iramubwira ngo ibyo ntabwo bizashoboka, sinari nzi ko ari ubwo rwego ugeze. No, sinogwana nawe, reka intambara ntitangiye none. Intambara yatangiye kera mu ijuru. Mikayeli arwana na Satani ariyo Lusiferi, amuvana mu ijuru, amutibura ku isi. Ijwi riravuga ngo ubonye ishano wasiwe. Bagira ngo twumve inkomoko yo kuza kwa Yesu mu isi. Satani ageze mu isi azanye umujinya n'ubugome, yangiza byinshi, nibwo yatangiye gahunda yo kugira ngo abantu bagomere Imana y'abaremye. Noneho ashuka Adamu na Eva muri Edeni, arangije kubashuka arababwira ati ese harya Imana arababwiye ngo nimujya ku giti muzopfa? Arababwira ngo ntimuzopfa, ngo ahubwo nimukijyaho muzomera nkayo. Wumvishe? Nimukijya muzomera nkayo. Uko Satani yari ameze mu ijuru, ashaka kuresha n'Imana, ashaka kugira icubaro nk'Imana, ashaka kwicara ku ntebe y'Imana iresha nayo, niko yashatse guhenda Adamu na Eva kugira ngo batandukanye n'Imana. Kuko yari azi izamubayeho mu ijuru, kuko yari yamenye yuko Imana nta yindi ihwanye nayo, nta yindi yovuga nkayo, nta yindi yoresha nkayo. Satani amenye ko ikuzo bintu Imana izanga, ishaka gushuka Adamu kugira ngo noneho najya kuri cya giti abasuzuguye Imana, Imana nawe imujugunye imute kuko yamuvanye mu ijuru. Adamu, Satani aramubwira ngo nukijya uzomera nkayo. Arakijya, asanga yambaye ubusa, arahunga arihisha, kuko Imana yabasuraga buri munsi iraza, yishe, isanga bahunze, isanga bambaye ubusa, yica intama ipfa, urupfu rwabo bari gupfa, kuko gahunda y'Imana kuva kera kose Yesu ataraza
ntabwo yabariraga umuntu ibyaha hatameretse igitambo cy'amaraso. ntabwo. Noneho ararambika uruhu, arangije kubambika uruhu. Kuva uwo munsi nibwo twagize umuruho. Kayini yica Abeli, ibibazo biraba mu isi, inzara iraba, abantu batangira gukora barushe, kurya barushe. Kuva kiriya gihe cya Adamu kugera Yesu aje, icyo gihe cyose abantu bari mu muruho. Amen. Iyo usomye rero ijambo ry'Imana riravuga ngo ibitambo ntibizashoboye kuvanaho icyaha. Ibitambo z'abantu, inka, amatungo n'ibindi batambaga biva amaraso ntabwo byigeze bimaraho icyaha. Noneho Imana ibona abantu bararushe, Imana ibona abantu baragowe, Imana ibona abantu ntibazobishobora, ntibazobivamo. Iravuga ngo ninde muntu watugendera mu isi akaja gucungura umuntu. Amen. Nibwo rero Yesu yaje. Icyatumye Yesu atinda, abanditsi bazavuga ngo Imana yabonye ko Yesu atoza mu isi yambaye umubiri. Ntabwo Imana yari kuza mu isi ngo ubone Yesu ku muhanda n'ubu Yesu bwe mu ijuru. Ntabwo byari gushoboka. Imana rero itegurira Yesu umubiri. Usomye mu gitabo cy'Abaheburayo, itegurira Yesu umubiri azavukiramo. Azaze yambaye umubiri, ase n'abantu, agende nk'abantu, akore nk'abantu. Amen. Kugira ngo noneho abashe kwifamiliariza n'abantu, asura abantu, bakoreho, kuko ntizari gushoboka ko Imana isa n'abantu, ntizari gushoboka ko Imana iturana n'abantu. Ntibizobaho. Bireba ngo uyibonye wofu, kuko Yesu yari Imana. N'icyo gihe cyose Imana iriya poroje yari yaragoranye cyane. Azoza kutazashikira, azoshikira mwana. Haleluya. Imana rero ibona umubiri, ibona iyo poroje, imushyira mu mubiri wa Mariya. Avuga nk'umuntu, akura nk'abandi bana, avuga nk'abandi bana, nawe yarashonje nk'abandi bantu, n'ibindi. Ahantu twasomye muri Yesaya, mu mbarire twongere tuwasome, wumve rero akazi Yesu yazanye. Hodi utakubera umwanya wacu, umwanya wagiye cyane, sinshaka kugira ngo ntware umwanya munini, ndashaka gukoresha umwanya mutoya kugira ngo wenda ahantu tuze kuhatanga. Yesaya 9 twasomye, haravuga ngo uwere ku murongo wa mbere, abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi. Yesaya 9 n'umurongo wa mbere. Abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi. Abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Wumve nanga abantu bari bamaze igihe kirekire kuva ku bw'Adamu bagendera mu mwijima. Abantu bagenderaga mu gicucu cy'urupfu babonye umucyo. Na murongo wa 5 Yesaya avuga ngo nuko rero tubonye umwana w'umuhungu yatuvuki. Yesaya yabonye Yesu asa naho yavutse ubwo ngubu. Iyo yari mwiyerekwa ahantu yari ari, abonye Yesu, abona Yesu yavutse. None ahita ngo duhawe umwana w'umuhungu, aravuga ngo ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza. Icyazanye Yesu ni ukugira ngo avane abantu mu mwijima abashyire mu mucyo, tuvirwe n'umucyo w'ubutumwa bwiza. Abantu bari mu rupfu, noneho bakuwe muri icyo gicucu cy'urupfu bashyizwe mu mucyo w'Imana. Yesu aza yagaze avuga ngo naraje kugira ngo impumyi zihumuke, naraje kugira ngo ibirema bigende, naraje kugira ngo abarushe baruhuke, naraje kugira Yesu icyo yari yarazanye kari agakiza. Amen. Noheli rero nicyo itwibutsa kuvuka kwa Yesu, ikatwibutsa n'impamvu Yesu yaje. Noneho rero Imana ntiyigeze yemera ko yongera
kurakarira Adamu na Eva ngo bajugunye nk'uko yajugunye Satani. buriya abantu baduhemukira, abantu ni abantu. Satani nanakugirira nabi ni Satani nyine, ntiyigeze agira imbabazi n'Imana. nayo yarayihemukiye mu ijuru, yongera kuyihemukira mu isi. Uzi ko Satani yasanze Yesu no mu butayu akamubwira ngo nundamya mu butayu, ndetse muri 40 jours hasenga, nundamya ubwami bwose ndabuguha. Nuva hejuru ugatibuka hasi, abamarayika. Satani ntabwo yigeze na rimwe ahera, yakomeje kugerageza ikintu cyatuma asa n'Imana, cyatuma aresha n'Imana. Niyo mpamvu ubu nyine Imana ni inyembabazi, Imana igira urukundo, Imana ifite imbabazi nyinshi, ariko dushobora kubabarira Satani. Nubwo ubu nyine Satani yokwirega, ubu nyine Satani akavuga ngo Mana umbabarire narakosheje, tibishoboka ko Imana bikimubariye. Bibiliya ivuga ngo Imana yarangije gukiraho Satani iteka. Tibishoboka ko Satani none n'amanyanga yakoze yose kuva mu ijuru kugera none ngo Imana imubabarire, tibishoboka, zararangiye yakiriho iteka. Igitabo rero twasomye cya Hoseya ibice 4 n'umurongo wa 6 naragisomye, sanga biteye ubwoba kuri generasiyo yacu n'ubuzima tuba twigishiriza n'abana n'izo tuba tubigisha. Titubigisha Noweli, titubigisha icyazanye Yesu, titubigisha impamvu yamuzanye, titubigisha aho Yesu yadukuye, titubigisha impamvu Yesu yavutse kandi akavuka muri uriya buryo. Oya, ubu nyine abana bacu iyo Noheli ibaye, ikintu cya mbere kiza mu mutwe ni amagifiti. Wenda abantu badafite abana tubabizi, ariko abantu bose bafite abana, Noheli ibaye abana bose barakubwira ngo keneye gifiti. Umwana ntakura ngo Christmas arakuroza ngo keneye gifiti, kandi ababyeyi tukazigura tukishima. Kindi cya kabiri, ahantu hose ku isi wasanga igiti cya Christmas. Icyo giti simbizi, ni bitako, ni byiza, ni niya tradition, niya mico, ni myiza gutaka, ariko noneho byasimbuye umumaro wazanye Yesu. Umwana ahita akubwira ngo igiti cya Christmas kiri. Ubu mu rugo twagize ibibazo, twarashwanye ngo sinaguze igiti cya Christmas. Sinzi nabyo bizabaho, ugahura n'umuntu ukamubaza ikintu azakora buri munsi, akavuga ngo kubera ko uzikora kino kintu, akavuga ngo simbizi. Hari imico abantu bazanye bakubitaho, tituzi impamvu yazo, tituzi impamvu bikorwa, tituzi iyo byavuye, ariko turabikora kuko ari kiriti, ari umuco twasanze uriho, ba papa ba mama, ni umuco twasanze uriho. Muri Kongo tukiba ahantu bitwa Ibirimba, papa yigeze kugura agakabutura n'agapira mu kwezi kwa 7, yarambwira ngo aka gahuzu nako kuri Noweli. Ako gahuzu ndakareba dimashe zikaba zigashira, kandi aka gahuzu nzokambara ryari aka gahuzu, nza gukora rero ko urebe kwa 7 kwa 18 nike ndabaza aka gahuzu ngiye kukambara. Noneho umunsi umwe dupanga kuja gukina iwaje, aho twabaga batwikaga ibyatsi by'ibishimbo byumye bakabitwika, noneho ku mugoroba tugakina, tukabisimbuka, tugasimbuka umuriro, noneho nane batakana ndaza kugakinana. Ariko umunsi ndagize ibibazo cyane, agahuzu ndakambara nja gukina, noneho ngo simbuka umuriro nikubitamo, namashe umugongo wose, agahuzu karasha, ntekereza ihuzu ya Noweli twitse. Noweli nta kintu, ni gifti, ni ukwambara neza, ni ukurya. Iwacu ahantu henshi nino muri Amerika n'ahantu hose ni ukwambara neza, ni ukurya n'ibiryo ndetse bidasanzwe nk'abana muri Afurika kubita agafiriti, akanyama, fanta. Umuntu utariye kuri Noweli, uwo muntu aba yagize ikibazo. Kuri
noweli tiwariye inyama. Iryo joro barangubise kubera ako gapira, kuko naza nicara nona uziko hano kwicara giriya, kaza nicara hano imbere hari hameze neza ntari hahiye. Barangase kwa kutawicara neza. Tore nta kibazo ndiko nagize. Sizo kurangiye mu cyumba barambona, barasingira, barangubita ngo nambaye ihuzu ya Noweli. Iyi Noweli iriho none niyo Noweli ya Yesu. Iyi Noweli yozana umuco, iyi Noweli twizihiza yovana abantu mu mwijima. Kuri Noweli abantu bagomba kwizera, abantu bagomba gukizwa, abantu bagomba kwizera izina ry'Umwami Yesu. Ariko siko bimeze. None ibindi rero basanze no rero za Noweli hari ibindi bizo ngo ni Santa. Ngo ni Santa simuzi nani, ariko ngo ni umuntu abantu mubaje azi histoire ya Santa kurusha iya Yesu. Umwana ngo Santa ngo ni umuntu ngo azagenda atanga za kendi. Santa ngo araza kuza ngo nimugoroba ngo tujyanye ngo ashiro kendi ku muryango ngo nituzuka ngo ngo Santa yaje. None ababyeyi ngo bigire byiza cyane kuri cya giti cya Christmas tuzadushyira amagifiti afunze. Nijoro tugashyira amagifiti afunze, tukayafunga neza, tugashyiraho udutara, twarangiza mu gitondo umwana yazuka. Santa oye! Santa yazanye Kristo, yazanye gifiti Santa. Umwana akishima akagira umunezero duteye ubwoba. Bombishe Noweli tukarya ejo mu gitondo bukira tugakomeza ubuzima butaha kandi tukayikunda. Jewe Noweli sinagashaka kwirangira. Iyi niyo nabonye ntiryoshe, ariko Noweli iwacu yabaga iryoshe. Twararaga mu bitaramo kucuka umunsi bwake tukirwa dusenga ewa bongeza no kwararaga muri kesha bugaca tukirwa turyanye tukafika saa 8 saa 9 bakubise batetse tukarya Noweli. None Satani rero wumve ana twasene muri Hosea ibice 4 umugore avuze harabango ubwoko bwanje burimbuwe buzize kutagira ubwenge. Imana iravuga ngo uguretse ubwenge nanje nzakureka. Habwiye izo bintu zose twavuze nta Christmas irimo. Christmas twari tuzi batubwirije iwacu turi abana batoya, badusomeraga inkuru za Yesu, bakatubwira uko Yesu yaje, bakatubwira ibyabereye mu ijuru, bakatubwira urugamba rwabaye mu ijuru, bakatubwira uko Satani yahemukiye Imana mu ijuru, bakatubwira uko Satani yahemukiye umuntu akamushuka muri Edeni. Wari uzi ko Imana rero aturemye kugira ngo ntituzapfe. Imana rero ni umuntu muri gahunda y'Imana, yari yararanye umuntu ngo azobaho iteka. Nta gahunda Imana yari yashyize yo gupfa k'umuntu ntayo. Iyo Satani adashuka Adamu na Eva muri Edeni gituma dupfa, tuba tugira imyaka 900,000 na za miliyoni turi bazima. Kazamba hano hagenda kwa sokuruza wacu kunyejana n'ibinyejana. Bega ibintu byiza. Nta ntambara iba ku isi. Intare ziba zivuga, inka tuba tuganira, n'abandi mugabo umwe wacu aza kugishinga kubera kuzikunda. Akayibwira ati sha wanze umunisha no kureka kandi wabona. Inka timusubiza ikamyorera. Ariko kera igihe cyo muri Edeni inka zaravugaga. Inzoka zagendaga zihagaze. Amen. Urumva Christmas dufite none uva nitubura ubwenge Imana izatureka kandi izoreka n'abana bacu. Umva haravuga ngo ukomeje kuri uwo murongo kandi aravuga ngo ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe nanjye nzibagirwa abana bawe. Uzi ko biriya bintu uri kwigisha abana, biriya bintu uri kubwira abana ngo ni byiza, ngo Santa, Christmas tree, ukababwira abana ibiti, ukababwira amagifti, mu mutwe nizo birundamo nizo nta Yesu bazi. Ntibazi icyo Yesu yakoze, ntibazi histoire, n'abana bakuze ntibabizi. Nigeze kubaza umuntu buriya ibintu by'umuco by'imigenzo n'ibicara
nabajije umuntu umwe wa hano kavukire wino, urabona iwacu ntitwagiraga Thanksgiving. Twagiraga Thanksgiving. Aho iwacu ntitwagiraga iriya yindi ni Halloween. Ntabwo twari tuyizi muzukuri. None umunsi umuntu arambaza ese Halloween yageze gute? Yari yarayibaye Halloween yageze gute? Ndavuga ati Halloween, ndavuga ati nje ntayo nijije. Aranga gute Halloween? Ndavuga ati kubera kutayije tisizi Halloween icari tinyimenyera iwacu tayibaye. Ndavuga ati none Halloween ni iki? Zageze gute? Aranga nari simbizi. Nari simbizi atari ko nyine urabona ngo kendi ngo tujya kendi ngo uzuyizize nawe utayi no. We just celebrate, we eat, we enjoy with friends, you go to the restaurant, arakubwira ibintu nawe ntabizi. Kritine ibintu gusa. Mukirere gusa kubiwa bakubise. Uziko natwe abantu basigaye biziza Halloween. Ubu nyine. N'abantu bakambara bya maske, izenda, iki. Bireba none n'uburuge n'ubigi uko kubikifuko ko gukora ibintu utasi. Nigeze no umuntu bavuga nawe ngo ndaje umuntu mu ndege ngo ibiryo ngo bahabaye ibiryo ngo baritagira gutya. Ngo agire gutya iwe ngo arafungura ragitse ko agize gutya ni ukubera iki? Wowe ngo nyine ngo arasubi. Ati nyine urabona ati ni umuco wacu niyo umuntu agwaye ibiryo byo kujya cyangwa kuvuga ahantu tugira gutya gusa. Ntacyo bisobanura turenze gutya gusa. N'ubura ubwenge ngo Imana izakureka ngo ureke n'abana. Noheli twibutsa kuvuka kwa Yesu kubera ko yaje ku isi. Yesu yaje gukuraho imirimo yari ituruhije, yaje kudukuraho imitwaro. Uzubwira abana bawe ngo kera mu mateka Satani yari mu ijuru niwe yaratuye, abantu bariho ku isi nta kibazo muri gahunda y'Imana. Imana yaremye umuntu kugira ngo abeho, ayirane, ayihimbaze, ayikorere atunge abe mu isi ari amahoro. Ariko Satani aragomagomera Imana, agomera n'Adamu muri Edeni, arabashuka bakora ivyo Imana yababujije. None bamaze gukora ivyo Imana yababujije, Imana itanga Yesu kugira ngo azatuzahure, adukure mu bucakara, mu bukene, mu mitwaro, mu zaha, mu gahinda, mu mubabaro, mu mwijima. Nta gaciro twari dufite Yesu ataraza. Nta masezerano twari dufite Yesu ataraza. Wibaze kugira ngo wirirwe wirukanga ku numa, abantu batagiraga inka, abantu batagiraga intama, kugira ngo batambe igitambo, birirwaga bahiga ihene, ubwo niba batayifite barirwa bahiga inkoko cyangwa inyoni zo mu kirere, ayirukankane yiture ku giti, ahagarara yitere kugira inyoni irushe, namara yifate, namara agenda yitambe. Nataha guteje ku mugitondo ute navuga gutya, natuka umwana gutya. Kera baracumuye asubire kandi yibuke. Mbega umuntu ho. Haleluya. Ndagaragara nshaka kuvuga hano buriya muri Matayo 3 n'umurongo wa 17 Yesu rero aje, abantu ntibamumenye. Nongeye kurangiriza, abantu ntabwo bamumenye, abantu baramwitiranya bakamwitiranya n'abantu. Ariko ngo kuri Yorodani Yesu amaze kubatizwa na Yohana, amen. Yesu amaze kubatizwa na Yohana, noneho Imana yonyine mu ijuru iramuvuga. Haleluya. Reka ni muri Matayo 3:17 avuga ngo mazwi ijwi rivugira mu ijuru riti, nguyu mwana wanje nkunda nkamwishimira. Amen. Nguyu mwana wanje, nguyu mwana uvuye mu ijuru, nguwo natanze, uzamara wizaha, uzabamara umuruho, uzakuraho imirimo y'ubutambyi. Yesu yaje ari igitambo kandi azana umutambyi. Amen. Umva imirimo Yesu yari. Abatanzi babaga ku ikanisa batamba ibitambo bitagira umumaro.
bitagira umubare. Yesu araza aba umutambyi kandi aba igitambo. Imyaka 2020 irashize, ntabwo turongera kandi gutamba ibitambo, ntabwo turongera ziranga ziwanyu ziba zarashize zose. Ubu ngubu twarabaho. Yesu yatanze igitambo, aba igitambo kimwe kizima, gikuraho ibindi bitambo zose, gikuraho n'imirimo y'ubutambyi bwose, noneho tubaho tubohotse iteka ryose. Haleluya! Niyo Noweli rero utangire kwigisha abana bawe, erega ibya Santa n'ibya Christmas tree n'iby'abagifti sibyo zoroshe gufata kurusha ibya Yesu. Amen. Hari abantu bakuru kuba umuntu ntabwo bivuze ko afite ubwenge, bakuru cyane bakora ibintu byose ariko batazi Noweli niki. Biteye ubwoba rero niba ubu nyine tuzajya gufata ngo Santa, abana ba Santa ku ishuri wayinota abana bacu ku ishuri batoje ngo bazavuga ngo Yesu. Christmas isobanura nushaka uzobwire gusa umwana wamubwire ngo Christmas isobanura kuvuka kwa Yesu gusa, koko nyine gusa. Haleluya! Ndagira ngo turange dusenga Imana. Bibiliya ivuga ngo mu gitabo cy'Ibyahishuwe, icyo gihe Satani yaje turakubwira ubugome Satani yazanye mu isi bwari burenze cyane. Biravuga ngo igihe Satani yaje mu isi ngo yazanye na kimwe cya gatatu cy'abamarayika bari batuye mu ijuru. Abamarayika nibo bahindutse abadayimoni. Abadayimoni tuzatwumva nibo baba abadayimoni. Ariko ngo hariho abadayimoni bane. Bibiliya ivuga mu gitabo cy'Ibyahishuwe, aravuga ngo abo badayimoni bane ngo Imana yabonye ko ngo nibaza ku isi ngo bashobora kurimbura isi umunsi umwe. Ngo n'abadayimoni bari bafite uburakari bukomeye cyane. Ngo Imana irabafata ngo ibafungira ku kagezi reka tubasabe kugira ngo ntazakubesha, ni ibice 9 n'umurongo wa 14. Ni kuruzi Ufurati. Ravuga ngo ijwi ribwira marayika wa gatandatu ufite impanda riti, bahora abamarayika bane baboye kuruzi runini Ufurati. Abo bamarayika bazanye na Satani igihe yaje mu isi. Imana ni ukuvuga ngo bari bafite ubukana ku buryo ibo ntibari bafite gukora izindi tesite zo kugaragaza abantu. Oya, bari bafite ubushobozi bwo kwica isi. Ngo Imana irabahambira ahantu ibafungira kuri urwo ruzi, izongere ibabohora igihe cy'imperuka. Niho bahanga Muzayishuri Yohana yababonye, aravuga ngo ijwi ngo riramubwira ngo bohora abamarayika bane bafite uburakari. Ariko umuntu tutazogenda mu ijuru ku muzuko wa mbere ataona mambo kabisa. Yesu ashimwe. Satani rero ni umuriganya, umumenye ntatangiye none yatangiriye mu ijuru. Tatangiye no hazandi umuntu agira ibigerageza bakuje ngo Mana ngibintu ugashaka kwivumbura, ugashaka kwimwesha inzoga, abandi babivumbura ufite stress akimwesha inzoga. Kimwesha inzoga agasinda ngo nubwo yibagiwe. Satani azatiripura umujinya n'umubabaro n'agahinda na stress. Tabazagira pi. Tatangiye no yatangiriye mu ijuru. Rero kwa tuyivuga kuri Noweli kwa gatanu kwa nabivuze. Narabwiye ngo uburyo Satani ari umunyabwenge cyane, ubu yamaze kwemeza abantu ko 2020 ntakitu cyabaye. Kandi ariyo mwaka wabaye muri ku buzima bwabo mu minsi yose babaye. Ni umuriganya cyane. Ariko rero mubwire muri kuri twarabivuze ubushize, uyu mwaka wabaye mwiza ku bantu benshi, ariko hari n'abandi babaye mubi. Igitangaje rero Satani yadushize mu kanwa natwe, ukamwumva umuntu aravuze ngo 2020 ariko yabaye mbi. Murage 2020 yabaye mbi. Narabwiye mu myaka nabayeho, mu myaka maze ku isi, uyu sinawubara no mu mwaka w'ijana, sindageze ijana, imyaka 34. Sinawubara mu myaka 30 na kangahe wabaye mu ntaturimo. Uyu mwaka 2020 uzi myaka nabaye miri hakurya.
Uzaba pasiteri imyaka yabayemo za Butare ahasenga mu gihuru natete mu gihuru, uzamubaze mu Buganda, uzabaze bashobora za Eshima babayemo zuka saa 10 agenda kuri Eshima ureshera kuvuga ese waje kantora rero ibintu bwabaye nabi. Satani ntagushuke mubwire ni umuriganya tatangiye ubu uzi ko ari umene gushima Imana akawita shima, ni umuriganya, ni umunyabwenge, azi gukoroga ubwonko bw'abantu arabizi. Uveti yabaye gute mu myaka yabaye myiza ku buzima bwanjye n'uyu urimo nubwo nagwaye mu rugo twaragwaye, ariko si umwaka turwaye gusa, ariko hari byinshi byabaye byiza. Satani ni expert, afite za profesora mu gucanganisha abantu, ukamusanga ni vete tiwagaze utwara imodoka, usigaye utwara imodoka ntiwanye na se ntiyigeze ayitunga. Umunsi umwe pasiteri imodoka yigeze gupfana siyano mu marima y'epfo yawe ngo nzamurinde ejo. Haleluya, amen. Vete yabaye vete hari abo yabaye ndi kandi ntibazavuga barumiwe, makampani yarafunze, abantu barapfuye 200 hafi 300 muri iki gihugu ntibazavuga, ariko saza gakoromba nawe kaho uri muri cya kivunge muve mwaka. No, Satani ni umuriganya, ntatangiye none amaze iminsi. Ndagerera ngo dusenge Imana, tubwire Imana ngo Mana we kuduta uduha ubwenge kugira Bibiliya yatubwiye twe kubura ubwenge. Amen. Twe kubura ubwenge, twigisha abana bacu bitariho, twigisha abana ibintu ntabwo tutazi. Santa Pere Noel nikira bavuga siwe Santa se muri Pere Noel, nuba ni Papa Noel, Daddy Noel. Umbe iyo jambo Daddy Noel. No, igisha abantu biguze ukuri, biraba abana bawe Noel, reka ibya Santa nta ubaho nta titumuzi natwe. Uzoza ugure abana amagifiti nari amagifiti kugira ngo aya magifiti ba papa ni jewe wayaguze. Ntabwo ari Santa wayazanye, ni jewe. Kandi reka gifiti ntabwo ari kuri Noel gusa, wozitanga no mu kwa gatatu no mu kwa gatanu zoshika. Ariko tubwira abana Yesu wapfuye akazuka, tubwira abana Yesu waje akavukira mu muvure muri inzerezera bango uyu mwana w'uruhinja ninde ngo wazawe n'umukene. Oh, haleluya. Uzubwira abantu tuyistwara uyu mwana w'uruhinja ninde wazawe n'umukene, kuko icumbi ryari ryabuze. Iyo ndiri umuntu ayikunda cyane, mwaka dusenga Imana. Yesu yavukiye mu muvure w'inka, avuka nk'umukene, avuka nk'udafite icyo afite, avuka nk'umuntu utagira iyapfa, avuka nk'umuntu wagowe. Nta baby shower yabaye kubwa Yesu. Yesu yavutse nabi, ariko nta kindi yashakaga jewe, yashakaga wowe, yashakaga abana bawe, yashakaga isi. Nisho cyamuzanye niyo Noel, kuvuka kwe yavutse mu buryo bw'igitangaza. Turagushimiye Mana y'ubwiza, turagushimiye ko waduhaye Yesu, turagushimiye ko Yesu yavutse akavuka mu buryo buciriritse kugira ngo nanjangereho. Turagushimira ko Yesu yavutse kugira ngo tugire ubuzima, turagushimira ko Yesu yavutse kugira ngo tubeho, turagushimira ko Yesu yavutse kugira ngo arangize imirimo y'abatambyi, turagushimira ko Yesu yavutse kugira ngo bari mu mwijima baje mu mucyo, turagushimira ko Yesu yavutse kugira ngo bari bapfuye babeho, turagushimira ko Yesu yavutse kugira ngo tube abagabo kuri uyu munsi wa none, turagushimira ko Yesu azagaruka kudutwara mu ijuru, abo yacunguje amaraso y'igiciro, abo yacunguje inkoni, abo yacunguje umubabaro, abo yacunguje agahinda kugira ngo tubeho. Ndagushimiye ubugingo budashira, ndagushimiye Imana ishobora byose, ufasha abana bacu
basobanukirwe kuvuka kwa Yesu. Kuvuka kwawe Yesu ntabwo ari Santa, ntabwo ari Christmas tree, oya ye, ntabwo ari gift, oya, ntabwo ari ukurya no kunywa, oya, ntabwo ari ambiance, oya, ntabwo ari ugusohoka gusa, oya, ntabwo ari uguhura kw'imiryango, oya. Kuvuka kwawe kutwibutsa gucungurwa k'umwana w'umuntu. Ndagushimiye Gitare kizima, ndagushimiye Imana ishobora byose, ndagushimiye kudukunda. Icubahiro kibi cyawe mu ijuru, icubahiro kibi cyawe mu isi, tugukomeye amashyi menshi gushirwa hejuru iteka n'iteka ryose. Amen. Gakoze cyane, Imana ibamere umugisha. Twongere Imana amashyi menshi cyane. Imana iguha umugisha Pastor, kongera kutubwira amagambo meza ya Noel. Imana iguha umugisha mwinshi. Haleluya. Amen. Twese tuguwe neza. Murumva ijambo ryabafashije. Imana ishimwe cyane, ryari ijambo ryiza kandi rikenewe koko muri ibi bihe turimo. Nkuko Pastor yavuze, uyu mwaka ntabwo wabaye mubi kuri benshi muri twe. Nimba hari abantu uyu mwaka wabereye mwiza, nanjye uyu mwaka nongeye gutembera ngera muri Afurika, mbona ababyeyi ntari mbaye nose. Urumva hari ikintu cyiza kirutika. Nabonye abavandimwe, kandi uyu mwaka habayeho, nk'uko yabivuze, habayeho gufata pesa. Sinzi ko nabishimye, ariko nishyuye imodoka nayipeyinze off cash. Banabe ibihumbi 20 cash ndaba. Rero urumva uyu mwaka Imana ntako itatugiriye. Rero reka duhaguruke dusenge Imana, dushima Imana. Turarangije amatangazo ahari. Singira ngo Pastor, gahunda ni isanzwe yo gusenga kuwa mbere uko bisanzwe. Ikindi ni uko tuzongera guhura ku cyumweru dushima Imana, dusoza umwaka. Ndumva nta bindi bintu bidasanzwe dufite muri iyi minsi. Rero reka dushima Imana, dusenga dusoza. Sinzi ko abavandimwe bandi basengera aha bari buze, kuko ndabona amasaha baraza. Rero turagira vuba kugira ngo duhite tuzinga ibintu nabo babone uko batangira gahunda. Reka dusenge Imana. Data, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye ijambo ryiza. Twongeye kandi kwibutswa Kristo waje mu isi kuducungura, Kristo waje mu isi ku bwacu. Kandi ni ukuri abantu bishwe no kutamenya, abantu bishwe no kubura ubwenge. Turasaba kugira ngo mu gihe nk'iki Data urusheho kutwongera ubwenge, kugira ngo mu bihe nk'ibi bigoye tubashe kumenya uko tubasha kwitwara ndetse no kurera abana bacu, kugira ngo bakurire mu muco mwiza wa Gikristo, bazi Kristo waje mu isi. Haleluya Yesu. Rero bana, natwe iki cyumweru cyose dutangiye kizabe icyumweru kidasanzwe cy'umugisha. Ubwoko bwawe bukomeze kurindwa nawe, abari muri Afurika barindwe, abari hano natwe turinde. Tuzongera duhure mu cyumweru gitaha dushima izina ryawe. Rero turagushimiye kuko uri mwiza, ugira neza, kandi imbabazi zawe zihora iteka ryose. Iki cyumweru gisoza umwaka kizaba icyumweru kidasanzwe mu izina rya Yesu Kristo. Twese tuzabashe kwinjira muri 2021 n'undi mwaka musha turi bazima, dushime izina ryawe. Rero habwa icyubahiro kuko urabikwiriye, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen.